Amahoro y'Imana bene data, turabashuje kandi tubifurije ibihe byiza. Uwiteka abahire cyane. Uyu munsi turi ku itariki 14 Gicurasi. Turamutse amahoro, turamutse na ya kipe ejo kwari turi gusangira ibyigisho cyane ingingo yatubwiraga igitabo kibumbuye hatanishijwe ikimenyetso. Rero reka nakire mushiki wacu ndetse na mwene data nabo babasuhuze maze dukomeze n'ingingo yacu uyu munsi. Karibu. Turabashuje cyane, nitwa Mukanditiye Rusi kandi turabishimira kandi turabakunda cyane. Amen rwose. Karibu mwene data. Nitwa Mugabo Emmanuel, ndabashuhuje mbifuriza igitondo cyiza. Reka dusabe Rusi asenge none dukomeze n'ingingo yacu uyu munsi. Data twese uri mu ijuru, gushimiye kurenda kwawe ukomeye kwabanye natwe. Ubyaye mwiza waturenze utagutewe n'imirimo myiza yo gucyanuka twawukoreye, ahubwo bitewe n'urukundo dukunda we gucyubahira. Data mwiza tugushimiye ijambo ryawe ciye mu matwi yacu. Mubyeyi mwiza turakwinginze ngo rigusheho kudufasha no kudukomeza, kandi mubyeyi mwiza uko tubonye ko iki gitabo gifatanyishijwe ikimenyetso icyo ari cyo, mubyeyi mwiza uko tubyiga, uko tugiye kujya tubyiga igihe cyose, mubyeyi mwiza tujye turushaho gusobanukirwa iki gitabo ko ari ubutumwa bwiza buducengeremo buduhindure. Mubyeyi mwiza dusobanukirwe neza ubutumwa bwiza ka Yesu Kristo, kandi mubyeyi mwiza dusobanukirwe yuko abapfa bapfira muri Kristo bazaba ari abanyabwenge, ariko abadapfiriye muri Kristo azakorwa n'isoni. Mubyeyi mwiza turinda akaga nkako, kandi mubyeyi mwiza ubihe kurabagirana aho dutambutse hose. Mubyeyi mwiza tujye turushaho kumurika maze ibyadufasha ibyadukomeza bikaguhesha icyubahiro uko ugiye kugaruka. Bidero mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Arakoze cyane Rusi, tuje gusoza iki cyigisho, ni icyigisho cyiza cyane cyatubwiye ngo igitabo gifatanishijwe ikimenyetso cyongera kubumburwa. Ni icyigisho cya 7. Rero uyu munsi turi ku ngingo yacyo ya nyuma. Nkuko mubizi mushiki wacu Rusi niwe wakomeje kugenda kitwigisha. Reka rero tumusabe akomeza n'ingingo y'uyu munsi, ariko mbere yuko akomeza reka dusabe Emmanuel atwibutse mu ncamake ingingo twizejo. Karibu. Urakoze. Ingingo twizeje aravuga ngo igitabo kidafatanishijwe ikimenyetso. Ngira ngo twagiye tubona igifatanishijwe ikimenyetso hari mu gihe cy'umwijima, uburotsiri mu kidafatanishijwe ikimenyetso. Ubutumwa bwongeye kuvugwa, ariko nubwo bwavuzwe mwibuke yuko iki gitabo kidafatanijwe ikimenyetso cyari kiryohereye nk'ubuki, ariko cyagera mu nda kigasharira. Bivuze ikivuze ngo abantu babwirije ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu ntago ko bari babyiteze, ariko byagenze byarabashaririye. Rero ariko kwihangana kwabo niko twakomotseho, niyo mpamvu tubasabira umugisha Imana baho umugisha. Amen rwose. Arakoze cyane. Muri iki cyigisho twagitangije ingingo ivuga ngo abanyabwenge bazarabagirana. Twiga iby'ibitabo twarabyumvise, ariko tugiye gusoreza ku ngingo ivuga ngo mu banyabwenge. Rero iyi ngingo icyigisho cyabaye cyiza cyane, kandi gifite ibanga nshuti muzongere mujye mukigarukaho kugira ngo turusheho kumva neza iby'ibi bitabo, kandi twumve neza n'umugisha abanyabwenge bazagira ngo bazakayangana nk'inyenyeri z'amisanzwe by'ivu. Reka rero twakire mwene mushiki wacu Rusi none dukomereza n'ingingo yacu y'uyu munsi. Karibu. Murakoze cyane, reka dushimire mwene data uduhaye umwanya, Imana umugisha utagabanyije. Tugiye rero ku ngingo yo kwa 5 itubwira ngo mu banyabwenge. Aha rero tugiye kumva abanyabwenge abaribo, kandi twanabonye neza ubwenge ubwaribwo. Hano ubwenge nabivuga nko mu buryo bubiri. Hari ubwenge dukomora ku babyeyi bacu, ubwenge bukatubashisha kwiga mu mashuri tukamenya, tukaba abahanga, tukagera kuri byinshi. Ubwo ni ubwenge bwa mbere. Hari n'ubundi bwenge rero bwa kabiri, ubwenge dukura mu kumenya Yesu Kristo. Ubwo rero ni ikintu kimbitse cyane, gisaba ko buri muntu wese agisobanukirwa. Nshuti bavandimwe, ndabararekera kugira ngo dusobanukirwe ubu bwenge, haba umudamu, haba umugabo, haba hari umwana. Ubu bwenge tubyige neza, ducukumbure kugira ngo mu mpano wahawe wongerwaho n'indi mpano y'ubwenge yo kumenya Yesu Kristo. Rero kuri haratubwira ngo ni gute Daniel yavuzwe na Ezekiyeli, umwe mu bantu bariho mu gihe cye. Ezekiyeli 14 umurongo wa 14. Reka twumve icyo hatubwira. 14 umurongo wa 14 hari amagambo avuga ngo naho cyaba kirimo abantu batatu, Nowa, Daniel na Yobu, gukiranuka kwabo kwazakiza ubugingo bwabo gusa,
niko umwami Uwiteka avuga. urakoze cyane. Komeza no kuri B haratubwira ngo ni gute dushobora kuba mu bantu b'abanyabwenge nka Daniel 12:10 ahaheruka, Imigani 9:10 na Matayo 7:24 kugeza 25. Ariko hera kuri Daniel 12:10 aya masomo tuyumve neza kugira ngo umuntu natashaka ubugenge ngo abushyikire hazagira icyo yireguza mu by'ukuri. 12:10 ahaheruka aravuga ngo ariko ababi bazakomeza gukora ibibi kandi nta n'umwe muri bo uzayamenya, ariko abanyabwenge bo bazayamenya. Urakoze. Imigani 9 ni Imigani. Mu Migani hari amagambo avuga ngo Imigani 9:10 hari amagambo avuga ngo 9:10 hari amagambo avuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kandi kumenya uwera ni ubuhanga. Komeza no muri Matayo abatwumva bose bumva ubu bwenge ubwo ari bwo. Matayo aratubwira 7:24 na 25. Matayo 7:24 nuko umuntu wese wumva aya magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. 25 kangahe? 24-25 ugaruke. 25. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari yubatswe ku rutare. Urakoze cyane. Aha hantu rero noneho tumaze kumva abanyabwenge babayeho. Ukwizera Nowa yabayeho hari umuntu w'umunyabwenge. Uko kwizera kwa Nowa turakumva kwa kutubera icyitegererezo, ariko uko kwizera utakugize ntabwo Nowa yakwizerera. Ahangaha cyangwa Daniel cyangwa na Yobu tubona ko ari abantu babayeho mu gihe kigoye kandi barageragejwe bikomeye cyane kandi batabaruka banesheje. Uku kwizera kwabo rero ni intambara yabo barwanye. Ibyanditswe bitubera kabarore bidusaba kugira kwizera kwacu kandi ko kunesha nk'uko aba bantu banesheje kandi ari abanyabwenge. Ikindi kintu tubonye muri iyi ngingo rero tubonye none umunyabwenge wari we. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. Niba utubaha Uwiteka rwose nge nakubwira ngo ivire muri ibyo urimo n'ubwenge urimo we kubwiratana nta bwenge uzi bwo kubaha Uwiteka. Ariko wubashye Uwiteka niryo shingiro ry'ubwenge nyakuri. Ndumva neza abantu hasobanuka. Nego igihe cy'amakuba atigeze kubaho kiradusatiriye. Dukeneye kugira imibereho itari nk'iyo dufite ubu ngubu, ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. Bibaho kenshi ko amakuba akomeye yisuka kuruta uko yatekerezwaga. Ndareka nsubiremo kugira ngo tubyumve neza. Igihe cy'amakuba atigeze kubaho kiradusatiriye. Dukeneye kugira indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu, ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. Bibaho kenshi amakuba akomeye yisuka kuruta uko yatekerezwaga. Nyamara ibyago bitwugarije siko biri. Ibyo tubona nibyo bibwirwa muri iki gihe biri munsi cyane y'ukuri. Muri icyo gihe cy'ibigeragezo umuntu wese azaba yihagarariye imbere y'Imana ye ubwe. Aha rero nk'uko tubonye ubwenge aba bantu batubanjirije bagize ubwenge bahagaze imbere y'Imana umuntu ku giti cye. Kenshi rero hari ibintu twishukamo umuntu akavuga ngo nahuye n'ibigeragezo nagize vute n'umuntu naguye runaka yagize intege nke byangushije, abayobozi bagize ibibazo byangushije, ibigeragezo byasha ari byinshi cyane mbura ukuntu mbigenza ndagwa. Ibi bintu n'ubwana. Ibi bintu bikwiye kuvaho. Niba umuntu azi icyo akurikiye agomba kuba umunyabwenge akemera guhangana n'ibigeragezo n'iki agahagarara imbere y'Imana ye ku giti cye nk'urebwa n'Imana nta wundi muntu yishingikirijeho. Rero umwanya wanyunganizi ni izanyu. Ni karibu ni kare. Akoze cyane. Reka kwakire mwene data Mugabo yunganire. Ni karibu tanga inyunganizi. Urakoze cyane. Reka nunganire hano kuri iyi ngingo ivuga ngo mu banyabwenge.
buriya mu banyabwenge bavuze mu, hano twavuze ngo naho haba hejuru nuko tutabisomye havuga ngo igihugu kibaye kirimo abantu batatu, harimo Danieli, harimo Yobu na Nowa, gukiranuka kwabo kwakiza ubugingo bwabo gusa abandi bakarimbuka. Ibi bintu tubisomye hano ariko byarabaye. Yobu reka duhere kuri Nowa mu gihugu aho ahantu Nowa yarari hari abanyabwenge benshi bari bafite ubuhanga buhanitse, ariko ubwenge bwabo ntabwo bwabashije kubakiza igihe imvura yagwaga iminsi 40 n'amajoro 40. Ariko Nowa kuko yubashye Uwiteka we yarabimenye, Imana imwereka ubuhungiro ahungira amararoko. Danieli yabaye i Babuloni, cyari igihugu cyari kiyoboye isi, hari abanyabwenge benshi ndetse banafasha n'abanyabwenge 120 barabatora kugira ngo bajye bayobora ibihugu indi hari 120 na Danieli bamutoramo nyuma guverineri nka guverineri. Danieli wembo yari umupene. None urakoze cyane. Noneho rero bafashe muri 120 bafashemo 3 na Danieli bamushyiramo. Noneho ubwenge bwa Danieli bwamukijije gute? Danieli bamujugunye mu rwobo rw'intare, ubwenge bwe bwo kubaho Uwiteka buramurinda avamo ari muzima. Ariko noneho b'abanyabwenge 120 bamugambaniye bo n'abagore babo n'abana barabazana bajugunya mu bwobo, ariko ubwenge bwabo ntabwo bwabashije kubakiza, intare zarabariye. Hanyuma se tugeze kuri Yobu Satani yaraje ibintu bye byose arabihumba, yica abana, yica ingamiya, yica indogobe, yica abakozi bose arabyica arabirangiza. Ariko kubera ko yubashye Uwiteka bimugaruriye bikubye kabiri. Niyo mpamvu rero kubaho Uwiteka niryo shingiro ry'ubwenge bavana. Kandi turabona ko n'abanyabwenge bari kubaho Uwiteka muri iki gihe. Mu Rwanda harimo abanyabwenge benshi, ariko abubaho Uwiteka nibo banyabwenge nyakuri, kuko bazazuka kuri wa munsi twabibonye barabagirana nk'inyenyeri. Ntabwo arabiza amashuri rero bazarabagirana nk'inyenyeri. Imana idufasha kugira ngo tubashe kubisobanukira. Murakoze cyane. Reka dusoze ingingo ariko tubabwira ngo hari ijambo ryoroheje bwa dusomeye rivuga ngo uwumva amagambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Si ibyo turi kumva se, nimureka tubikomeze tumere nk'abanyabwenge wubatse inzu yabo ku rutare. Reka rero dusoze ingingo turifurize kugubwa neza, kandi imigisha yo muri iki cyigisho ikomeze kubasazwaho, ariko inasazwe kuri mushiki wacu na bene data badufashije muri iki cyigisho. Mwese Uwiteka abahire mu izina rya Yesu. Amen.